Uri mu biki? Uri mu biki? Yego. Reka tuze tugukanire ibigukwiye ba. Ibikwiye se ni? Aha, reka nze nkwereke. Mumbabarire Reka rwose. tugukanire ibigukwiye. Inshuti zanjye ko Tugushakire ubuyobozi buze bukore. Ubuyobozi? Bitagiraho ubuvu. Ubu murashaka muvuga imyaka 30. Nyine tubwire. Ni yayo, ariko mubabarire, imyaka Ni yayo. 25 ntabwo nayihanganira. Ni yayo. Ni yayo. Nyine kiriya kintu biriya musanze ndi gukora, muhite mubiri mubizibanganya, ntibizanamenyekana. Ngo ntibizagira gute? Ntibizamenyekana, sibyo se? Sibyo? Ibintu avuga ni ibiki? Njye ntabwo ndi kubyumva neza. Ariko akabwiye ntukajya ugira ubujiji muri iki gihe. Amafaranga yarabuze, inka ni yayo mukwe amatse akirira abana ko nawe utajya abana. Urabona muri iki amafaranga abaye ibibazo, inka ni yayo kweri, wahise tukayaboneka akirira abana. Njye ntabwo nari numvise icyo avuze neza. Buriya njyewe sinzi niba ari icyo kibazo. Icyo kibazo nicyo kintu ngira ngo tuvugeho. Buri gihe mu nama, mu manama aho ariho hose, inama z'umutekano, iki bavuga ku kijyanye na ruswa, ko uwayitanze n'uwayakiriye Ese dukora iki nyine ngo ujye uvuga? bahanwa kimwe. Ese ngo tumugaragarize mu mategeko ari inshuti yacu? Ahubwo reka nze nkwereke. Inka yanjye we ni yayo, barayitwaye neza neza, nibayijyane rwose. Baba we, ni inyana yayo koko, barayijyanye koko. Ese umugore wanjye we namenya ko inka nayitanze biragenda bite koko? Ega simba nagenze kenshi, noneho ndafashwe. Ngo dukora iki? Dukora iki? Dukora iki? Dukora iki nyine? Ahubwo ntabwo yakagombye kuba ahagaze aha ngaha. Ntabwo yakagombye kuba. None se muranjyanye? Benzina. Sha, ntabwo mwanjyana. Ariko muranjyana ye? Oya, ariko Ahamagara se. Alo, afande. Hamagara mani. Afande, ugeze he ko tubona hatunaniye? Banguka ba. Mukomeze mumwiteho, ntabacike, ndaje. Mugiye kuntabariza koko? Banguka, banguka. Mwambabariye. Banguka yatunaniye. Oya, yakwese bana. Ndakuri. Mumurekure, mumurekure, ubundi mubwire neza. Umva, mumurekure noneho, niba ari umugabo acike, mumwihorere. Umuyobozi ngo arahageze, bumuretse bumwihorere. Ngaho mumbwire, byagenze gute? Tumusanganya akana k'imyaka mike cyane, kandi urabizi ko bahora babidukangurira. Ako kana kaba kari hehe? Karahari. Koko mwebwe mwumva ibintu muri kuvuga ko Bora n'umuyobozi, ntubana natwe. Wowe vugana n'umuyobozi, vugana n'umuyobozi. Afande, mwahamagara uyu nguyu uyu. None ni iki? Uyu. Ni iki se? Uyu. Eh. Ahubwo muranyishekereje byatari. None urabona ndi iki? Niwe generali mwambwiraga. Turi gufata ako kantu. Arangije. Uyu nguyu niwe generali mwambwiraga. Ariko twebwe twatuzi ngo ni iki? Munyerondo. Ufashe. Ntabwo ndi kubibona neza. Hasi vuba, hita wicara hasi, icare hasi se. Icara irimo nako kujya wicara. Gute mwebwe? Fasha hano, icara hasi. Nicare hasi, nicare gute? Hasi vuba. Uransuzugura, nta soni ufite? Ko mbona bikazera. Uzi uwo ndi we njyewe? Uzi uwo ndi we? Afande, nabyemeye, none uri afande. Ndemeye. Mbese umwana si nguriya afande? Umwana twakubwiraga none rwose. Reba nawe imyaka ye. Se burya n'uyu? Ni uwo ngo rwose. Biteye mwana, amakuru usano wageze gutanga ni ku ishuri? Yambwiye ngo mfitiye ngo kado. Ukemura ikibazo. Ariko rero afande, nibwo ibi bintu abantu ndabona bari kumbeshyera. Reka ngusobanurire, ariko utongera kunjidura, sibyo? Ngaho mbwira. Aba ngaba rero ni inshuti zanjye, ariko noneho ibyo bari kunshinja ntabwo ari byo. Buretse, niba atari byo turagushikiriza inzego z'umutekano zibishinzwe, zizabikurikirane zirebe koko niba ari byo cyangwa atari byo. Nizisanga ari byo, ugomba guhanwa n'amategeko. Nizisanga atari byo, uzataha neza mu mahoro rwose. Afande, mwambabariye, murirwa munjyana iyo ngiyo, mwabyoroheje rwose. Oya. Ubu urabona rwose afande. Ahubwo gira tugende. Ariko noneho ko mbona munjyanye nabi, baba we, mwambabariye. Oh, yagenda. Turakujyana ntabwo. Turakujyana. Turakujyana.